babona ndi umuntu mukuru baravuga ati se ibi bintu bimeze bite akagira ngo nange ndi umwarimu waje kuri icyo kigo ariko ticaza kubabwira na deregiteri arababwira ati rero ni umunyeshuri nge numvaga nabo muganga wo kuvura abantu urushaka kwiga umukubu muganga umuganga cyangwa nkabo mucamanzo kuburanira abantu ibyo nibyo bintu mba numva afite turabasuje tubaye ikaze mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro bya Yawe TV aho muri hose impande n'impande reka ngushimire wowe wakoze subscribe ndetse nawe utarayikora iyo ni mwanya mwiza kugira ngo uyikore hanyuma rero reka nshimire umuntu twa député Philbert wana twerekaka ko turi kuba turi kumwe gatanu kuri gatanu ni ange nk'ibisanzwe tukaba tugiye kugana nkuko ngenda mbazana abantu bagiye batandukanye no batumirwa bagiye batandukanye nanone uyu muntu ntagari ubwa mbere mubonye kuri kamera za Yawe TV ubu ni show ya kabiri nkuko muri kubona ubwa mbere mwamubonye agaragara nk'umuntu bagarutse nk'umunyeshuri niwe tugiye kugana rero mushaka kwibaza impamvu tugiye kugana n'umunyeshuri rero icyo usabwawe ni ukwicara ukareba ugafata umwanya aho kare ikiganiro cyose kugira ngo ubashe gusobanukirwa reka nangire muhi kazi turagusuje mama arakoze makuru yawe makuru yanjye ni meza amazina ni ayahe nitwa mawe n'imana Vestina ndi umumama w'abana bane burya se mama w'abana bane abakobwa babiri n'abahungu babiri nuye aho bita mu miduha umudugudu ni kiberi inka akagari ni rugarama murenge ni nyamirambo imyaka ni 38 38 se burero yifite ndayifite 38 ndayifite nta kibazo nambaye ni forme nambaye ni fomo kuko ntigize ngira amahirwe yo kwiga ariko igihe cyarageze njya kwiga ubu ndiga so biga mu wakanga biga mu wakabiri mwaka wa kabiri watangiye ryari uko natangiye muri uwo mwaka washize wa 2008 igitekerezo cyaje guteze kugira ngo utangire kwiga ubundi mu myaka 38 imyaka 38 ni ikintu abantu baba barabiretse bavuga ati ndeka abana bajye kwiga nge nuko nabonye bitari ngombwa kugira ngo ndeke kwiga niyo mpamvu nahisemo kujya ku ishuri kuko ntago nigize ngira amahirwe yo kwiga niyo mpamvu rero nge nasabye kugira ngo nge ku ishuri hanyuma se ubwo ni mu wa kabiri secondaire mu wa kabiri primaire oya ni primaire natangire mu wa mbere primaire hagana he rero niga aho bita mu rugarama ku mashuri hanyuma rero ubuzima bwo mu ishuri bumeze bute ubuzima bwo mu mashuri uri nka ufite imyaka 38 bye byaranejeje nubwo wabonye kare nari nkonje ni impamvu nuko tumaze iminsi tutajya ku ishuri niyo mpamvu rero wabonaga ne ngo mu wa kabiri ntago muratangira kwiga primaire byo turatangira nico gihombo mba mfite niyo mpamvu rero ko nagiye ku ishuri niho nakuriye ibintu by'iki by'ibyishimo mirambaye ni fomulo niho ngira ibyishimo mu mutima wanjye uri kumwe n'abana ndi kumwe n'abana biranezeza ba classmates bawe mbere byabanje kubatonda abana birabarushya babona ndi umuntu mukuru baravuga ati se ibi bintu bimeze bite akagira ngo nange ndi umwarimu waje kuri icyo kigo ariko ticaza kubabwira na deregiteri arababwira ati rero ni umunyeshuri abanyeshuri batangira kunyiyumvamo babona nkuyeho umusatsi kuko nari maze iminsi narisukishije nagiye narahamboye ndiyogoshesha nambara inifomo bisanzwe abona nambaye inifomo abanyeshuri batangira kunyakira tukajya dukina kibisanzwe nyine hanyuma rero dore muri primaire iyo bagira amasaha ya break muri break rero muri primaire bajya mu gukina uyo bigeze ari amasaha bigenda bite ntabwo bisanga uko uba wigonze wenyine uri cyane cyane wenda ko uri gutekereza ni no kubana bawe hoye ari cyo kintu cyanjyanye yo kugira ngo nange nambare ni fomo numva ari byiza nta kibazo dukina umupira nasaye mbese ibintu byose turabikina nta kibazo ariwe usanga abana bo babifashe gute ahubwo abana barankunze kurenza abarimu kubera ko mbagira inama nkabafasha mu bintu byose nkabaganiriza nkabwira nti kujya kwibima pera si byiza nkaba abana baba baturuka bakajya guca imyembe mbese nkabicaza nkabagira inama kandi nkabakundisha gukunda ishuri hanyuma rero ni iki cyakugoye ukigera mu ishuri amasomo yawe bimeze bite ikintu cyabanje kongora ni icyongereza icyongereza urumbwire nk'ijambo ryakugoye kuvuga mu cyongereza oya icyongereza nko kuvuga nk'ihene mu cyongereza ivuga gute ihene mu cyongereza nyine mu icyo gihe byabanje kongora nyine ibintu byose byangu byitwa gute icyo gihe se
sije nyine byabanje kongora ariko urayizi kugenda bimenyamo ni iki byose no kumenya gusoma ubundi kintu cyari kingoye cyane no kutamenya gusoma no kwandika nk'ubu nkaba naguhamagara simbashe no kuguhoherereza amazina yanjye nkagomba kushyiraho tunyuguti ariko nsigiye nandika nko muri telefone nkashyiraho wanje umunyamakuru igihugu cyacu nkamenya n'umurenge ntuyemo nkabyandika mbese nta kibazo ariko ubwo urumva ko ari ibintu byari bingoye hanyuma rero watubwiye ko ufite abana bane abana bawe bo biga mu wakanga ubwo rahera ku mukuru ugeze ku muto cyane umukuru yigaga na yini niho yigana n'umukurikiye nawe agiye gutangira nawe ari mu wa gatandatu umugu wa gatatu nawe ari mu waga abari mu wa kane nuko yasibi ari mu wa gatatu uwa kane we turigana muri primaire bigana n'umwana wawe ara oya nirinda kumwegera yakurikiriza amati mama ngo peza ubwo rero nanga kumwegera nyine nkicara mu cyanjye gihande kugira ngo namukopeza cyane njye atango mbese akavuga ngo namukopeje hanyuma iyo mufite nk'ikizamini nke musubiye se mu rugo nago musubira na mama wenda nk'amasomo biba byagucanze watubwiye yuko icyo ngeza kijya kikugora cyangwa se cyana kugoya ukigerayo umwana ntago ajya gufasha byibura ngakubwire kuko cyane cyane abana urumva ntago bimugora abana bo barafata aranyigisha akamugora ati mama wowe baguhagaritse imbere mbona nayo nzi ko bigiye kukunanira ngo nguseke ariko nabonye wabishoboye nta kibazo nawe rero bagakomeza kumfasha nyine bakanyigisha ibihekane mbese baranyigisha kuko babona ndi umwana nkabo ubwo rero numva nta kibazo gihari iyo twiga tugeze mu rugo dukora tide tugafashanya akambwira ati imibare yananiye nkamwigisha nkamwana imibare niyi ahangaha nanone aha wabyishe mbese tukagenda dukosozana twese nyine nta kibazo hanyuma se yo niki kintu nirihe somo wumva ko ushoboye isomo ikinyarwanda n'imibare urayitsenda ese umuntu ashobora kwita yibaza uwa kanga bwa mbere abana banciye koko bwari ubwa ubwo ni mu wa mbere ubwo ni 2019 hanyuma rero wabaye uwa kanga bwa mbere nabaye uwa gatatu ubukurikiyeho mbo wa kabiri ubukurikiyeho mbo wa mbere ubu ngubu uri kugenda uwa mbere kandi urakeka ko no mu wa gatanu uzagenda uwa ya kubera ko nubwo ubuzima umuntu aba arimo buruhije ariko intego yanjye ni uko ngomba kwiga nkayirangiza hanyuma se hari ukuntu abana batsindwa muri primaire babacisha akanyafu nk'iyo ugiye imbere bikakunanira abana ntabwo baguseka oya ntabwo mbese ajya kumagurutsa tica namukurikiye nk'uko ubona nkureba gutya cyane mu maso nuko nawe muhanga nisenega nkubwira ariko hari igihe umwarimu atanga ikibazo neza kikananira buri wese kuko umwarimu yigisha ibyazi yego arigisha ibyazi ariko ntabwo bijya bindushye cyane ni ryari byigeze kukubaho bikakunanira bakagucisha akanyaho oya naba mbeshye naho kereka yansigiye umunsi umwe kubayobora ngo mbigishe kuririmba indirimbo niho yananiye indirimbo y'abanyeshuri niyo yananiye ni irihe jambo ry'icyongereza uzi rero by'icyongereza se rimwe ryonyine ni ugusuhuzanya good morning ubwo ni ukugusuhuzanya abari mu masaha yo mu masaha sita hanyuma nimugoroba nimugoroba dutahase cyangwa dutangiye cyangwa tugize gute nyine igihe ushobora guhura nanjye dushobora guhura ubu ngubu watuza gute ntagusuza gute sisi twarangije amasaha none se ngo amasaha gute igihe n'umuntu ngo wamusuza kubera ko amasaha yarangiye nta musuzi bisanzwe ubumara urazizi ibihekane urabizi nicyo kihekane cyakonaniye igihekane ibihekane byo mu wa kabiri nibyo twari tugiye kugeramo ariko twari tutarabyiga neza hanyuma iyo utashye uvuye ku ishuri kwa kundi bavuza inzogera cyangwa se bakubita inzogera kugira ngo abanyeshuri batahe iyo uri gutaha nta soni uba ufite se ntabwo byabanje kugutera isoni kuba ugiye kwambara ugahora n'abana bato cyane uruta utinya amaso y'abantu byabanje kundushya nkajya mbitwara mu ibage nkagenda nambaye imyenda isanzwe ariko mbona atari byiza nza kubimenyera rero ariko nanjye nabimenyereye bitinze nza kubimenyera nkajya ngenda nambaye inifomu ariko nabanje kujya ntega moto kugira ngo niho tutagira umuntu mbona nambaye inifomu ngiye ariko byaje
kumvamo bigenda bishiramo umva nta kibazo umwishurira umuyobozi umuyobozi wabo se umuntu ashaka kwita yibaza igitekerezo cyaje gute kugira ngo uvuge ngo ngiye mwese igitekerezo nuko nari maze gukizwa aho nari nkirijwe rero imana ima bibiliya hariya gutunga bibiliya ntazi kwisoma nkumva ni ikibazo Harakuntu nzaza mpagarara imbere y'abantu kuko bari bamaze ku Imana imaze kujya impimirimo mu itorero ngira ko nzaza mfasha abandi kuyobora mu babyeyi mbese integeka ibintu ngomba gukora nkavuga ko ntakwiriye kubikora ntazi gusoma mpitamo rero gukuramo uwo mubabaro nekereza kujya ku ishuri icyo kintu rero cyaje kuntera imbaraga kuko nayo mfite bibiliya n'ubu mu rugo mba nyifite n'igitabo cy'indirimbo hanyuma se ndabona unahetse baga Baga ni namakaye yonyine namakaye abari mu mwibaga nta kibazo rwose ariko nuko nigize mbigiriraho amahirwe ngo mbashe kuvuga ngo nakiga ubingi iyi ni ikinyarwanda nsomahawe n'Imana Vestina iyi ni shosho ubingi Si social studies muyigamo ibiki social studies muyiga kwiga ibintu by'ubuzima ubuzima gute se uko abantu babayeho se cyangwa ubuzima oya ubwo abantu babaye ubuzima bw'abantu nyine bacamo ibyo bagize ingiye ine ni imibare ubona igendo natsinda ane kurane good very good uziko kaze rero ni icyongereza bamuri no gushushanya n'abantu nuko nyine nuko abantu bagenda nyine tubikora nta kibazo nirihe somo rikunda kumera kuko nanire icyo ngeze susigaye zitse ndabona 6 kuri 6 3 kuri 3 uriho kubona 0 rya ya nawe reba mwika bagashyiraho namatwi bajyaga batanga 0 twiga twiga bagatanga namatwi yego ariko ubutwebwe ntago ariko bigisigaye bimeze Ese naha namwe wigize ugira 6 byibura kuri 7 ko mbona hano hose hagiye harimo ariko hake hake ndabona uzi kwandika 8 10 ubuzi no kubara hanyuma rero iyo umuntu yiga abafite intego vesti narifuza kuzagera he ese urumva uzagigarukira hehe atangiriye mu wa mbere numva ko nazagira kaminuza nkayirangiza nkiga kuko hariho ubuzima abantu banyuramo bashaka kubona abantu babo kubarenganura nko kuvura buryo harimo abantu barwara hanyuma rero ndashaka aho ngaho uri kuvuga aho ndashaka kumenya ikintu vesti nashaka kubacyo kera nyiri umwana numvaga nzaba umuganga wa muntu we nzaba umuganga noneho rero naswe nawe nk'umuntu uri kwiga ugitangira muri primaire ufite inzozi urashaka kuzagera nka vesti nge numvaga naba umuganga wo kuvura abantu urashaka kwiga umukubu umuganga cyangwa nkabo umucamanza kuburanira abantu ibyo nibyo bintu mba numva afite kubera ikirere uzahitamo kuba umucamanza cyangwa umuganga turahera ku muganga kubera ko kuba mu guhera ku buganga impamvu nuko harimo abantu barwara bagahuramo ari ukurwara kandi bakwerekana ko ari ukurwara kandi ari ukubera stress z'ibibazo ubwo rero iyo umuntu umuganirije ukamuhumuriza bitewe n'ubuzima yaciyemo yumubwiye akamubwira ubuzima bwawe abasha gukira ukamuvura neza niho ubasha kuvura umuntu akagenda yishimye niyo mpamvu rero harimo rero umucamanza umucamanza naho harimo abantu barenganywa batafite ababitaho bakarenganywa nge numva icyo kintu cyanjye cyo kugira ngo ndebe bayeho se urarenganywa byambayeho byagenze gute rero kugira ngo uvuge ko kuko icyo gihe impamvu byambayeho ni impamvu yo kugira ngo ndware byose ibyo n'ibyiciro byose nabigezemo nabaye ari umwana wo kwangwa nkabura uwandenganura najya kubaza bakumva ko nabyawe mu buryo butemewe cyangwa ntarashatse mama ngasake asezerane simbashe kugira umuntu wandenganura nkagenda ndengana unamvuganira unabasha kunyitaho icyo nicyo kintu nabwo byagiye bimbabaza buriya se byakubayeho abantu barakurenganya neza neza uruvugiro byambayeho buri uruvugiro byambayeho ariko nkumva ko nkagira intego mu mutima wanjye nkavuga ni byakanga byakunda intego nzayigeraho nanjye mvura abantu kandi njye mbatega amatwi icyo nicyo kintu rero mba numva afite ku mutima wanjye
hanyuma rero ntago winda urashaka kuba miki urumva hagati y'ubuganga n'umucamanza urahitamo kimwe icyo umva ushaka kuzaba cyo cyane niki bizaterwa n'amasomo bazama buriya hari ukuntu batutsinda hari gutsinda bikaba ngombwa yuko ayo wihitiyemo mbere ko ikizamini urabanza aho ugeze muri tronkome iyo mbere yuko ukora ikizamini barabanza bakabazanira udupapuro rw'ibigo mushaka kujyaho ndetse n'amasomo mushaka kuzakurikiza hanyuma rero urizeye kuzatsinda rero ku buryo bazaguha bya bindi warahisemo se kereka nugira amanota atari meza niho bazaguhita ibyo nibyo numva nizeye mwaransengera kugira ngo Imana izamfashe imubwo bwenge kuko harimo nk'abantu barwara bahura n'ibikomere bakabura abantu babavura umva rero ngiyewe najya njya gushaka nk'abo bantu nkajya mbavura nkabahumuriza nko kubadoda nko muri ibi byabaye muri ibi byabaye mbere y'igihe muri ibi byashize nigize guhura akaguru kanjye gahuramo n'imvune muramo n'ibikomere hari n'abandi bari barakomeretse nana tukabura abantu batwitaho tukabura n'abantu batuvura ariko nkavuga ndi umuganga ndi umuganga nakabavuye numva rero ari cyo kintu kineye ipfunwe mu mutima wanjye ariko nyamara umuntu akurebye ya imyaka 38 ntago yayibona ni ukubera Imana iyo Imana ikubwiye ngo nzaguhindura umwana muto irabikora iyo ugiye kujya ku ishuri uwo musatsi wose umaraho umusatsi nkukuraho hagasigaraho mukeye ntago wose nkumaraho nkukuraho hagasigaraho mukeye kuko deregiteri yarabyemeye wemeye ko uzazutunga umusatsi mwinshi kurusha abandi nta kibazo kubera ko ndi umuntu mukuru gusa umuntu mukuru bamubwira ngo umareho umusatsi we ari ukuntu mu ishuri abana bajya barwana ugasanga bamwe bikozemo ibigare ngo banze uriya ngo bimeze gutya na gutya ubikoraho iki nka mukuru wawe uri mu ishuri oya ntabwo byo mbwe ibyo babikora bangisha inama bakabona ko ibyo mbabwira ari ukuri ntawura kwigumuraho ngo se nk'ujya kubagutera umugongo oya nabyo ahubwo bananira tica ahubwo akaba ari ngiye banga kuregera tica ahubwo bakaza kundegera ngiyewe usanga nyine uko ndi shifte ni wabo mwiza bagira inama kandi kabasha kuje oya ntago njya mba kuko ndabapfukamije ntabwo ni mugende hari ujya imbere upfukame nk'iminota ingahe yabonye apfukamye ati mbabarira ntago nzongera gukererwa kandi gukererwa uri umuntu mukuru byo ni ngombwa ntabwo wabura gukererwa ufite n'abana bo kwitaho kuko mba nabanje kujya gushakisha imibereho yo kugira ngo babone uko barya abana kugira ngo nanjye nsige umwana nava ku ishuri aze kubona ibyo kurya gura ni ngombwa rwo rwose ndakererwa ntago nabihaka iyo ubwo se bigenda gute wagiye ku ishuri mwe gitondo n'ikigoroba cyangwa mu biterwa n'igihe badupangiye hanyuma se wowe n'umwana wawe mwiga ikigoroba undi akiga igitondo turasimbura iyo wize ikigoroba usanga wowe usanga watetse none nawe wakiga igitondo ugasanga yatetse yego narabisabye baradutandukanya batunyuranyamo kuko twese ntabwo twajya duturugo ubwo nubwiye ko ubu wa mbere umwana wabo wa kangahe byaba bibabaje cyane umwana wabo wanyuma kandi umwana wabo wa gatatu harimo ubu wa gatatu hari ubu wa kane harimo uwa 20 mu bana bawe se tugenda turutana kandi bitewe n'ibintu twiga kubera iki umwana wabo wa 20 kandi ufite ubushobozi bwo kumwigisha we rero ni wa wundi kurusha nyine amashuri aransumba aransumba yiga amashuri akomeye kandi njye ntabwo nari nabigeraho none se umuntu wiga na yini wajya kumwigisha yiga mu wambe gufasha ariko watubwiye ko n'ubundi icyongereza kikugora ese kufasha ariko njye ntabwo mbasha kumufasha harya tubwiye ko ihene ari iki mu cyongereza ihene se kereka nindeba mu ikayi hanyuma rero vestine urakoze cyane kutubwira uko bimeze cyangwa se nawe wiga biri amazing biratangaje hanyuma nirihe somo wabwira abantu niki wabwira abantu muri aka kanya ikintu nababwira ni uko bagomba kwitinyura bakiga bakajya mu ishuri nago ari ngombwa kuvuga ngo ngiye ngo nakitinya uko sinakiga yego kwiga ufite n'abana biraruhije ariko ugomba kwitinya kuko njye niyo twajyaga nko mu nteko byarandushyaga kubwira umuntu ngo nyandikira kandi aranduta ngo nsomera ngo nyandikire ariko nsigaye nandika amazina yanjye nkandika n'ay'abandi niyo turi mu nteko mbwira nk'umuntu ni nayaye nkabasha kumwandika nkamwandika nkakomeza nkahereza n'abandi ariko mbere ntabwo nari mbizi
ariko ubu ngubu maze kugenda mbimenya muri bibiliya hari aho mbasha kwimenyera kwisomera nka titre y'amagambo mbese ibintu byose nkagenda mbimenya ariko kuko ishuri ni ryiza rikuramo umuntu mubabaro rigakuramo umuntu kwigunga ishuri ni ryiza nubwo niga bingoye binanduhije ariko fite ibyiringiro yuko Imana izafasha nkarangiza harimo nababambona bakabigira ariko nagira ngo mbabwire rwose bikuremo ibintu by'ubwoba kandi kwipinga buriya wagiye ku ishuri Imana hari ikintu igutereraho ingabo abaterankunga bakaboneka nk'ubu ngubu hariho wambona akabigirira amatsiko akamenya nomero zanjye yamfasha kandi gufashwa nta ubyanga ni byiza umuntu akomeje kugukunda akagufasha agutera ingabo mu bitugu kabasha kwiga ngiye kwiga numva mfite ishyaka numva mu mutima wanjye mfite ibyiringiro ko nazaba umuganga nubwo nazabigeraho ku myaka 38 mfite ako mfite ibyiringiro ko ngomba kuba umuganga kandi imyaka mfite numva inyemerera kwiga kuko kubyara nabaye magaritse namwanireka mbanze magarike kubyara ariko mbanze nige ku myaka 38 nifitiye ndumva atari myinshi cyane kubera iyi corona yitajyaho umva ngiye mu wa gatatu ariko kubera iyi corona imaze igihe kirekire yatumye abantu tutiga urumva ko nzasibira abantu bakabiseka kandi muri kwa kwabiseka nejo mu gitondo nzaba ndangije ego umwaka urarangira kandi nabaye n'umuganga ubu ngubu banje ntituri kumwe ubu ngubu yo mpa ntaragiye ku ishuri ntago ari kuzamenya ariko wagize amatsiko yo kureba umuntu w'umunyeshu wagiye kwiga kandi n'abantu bakabiseka nawe aravuga ati reka nzarebe umuntu baseka koko ngirane nawe tubashe kuvugana tunaganire no kubera Imana rero niki babwira ku bantu baseka abantu batinya kujya mu ishuri ngo nukonga imyaka yabo imyaka ngo yabasize oya nibikuremo isoni twige dutinyuke twige iki gihugu nta mpamvu yo kukiba mutazi gusoma kuko ntarajya ku ishuri arwo naje gucuruza agataro nkaza nambuka imongera hano muri iki cyofu cy'abakire nyigeramo kandi bibujijwe kukinjiramo gusa urumva atari amakosa iyo bagira bakaza kumfata iyo ntagirirwa neza nkahura n'umujepi mwiza angira inama nsubize inyuma nari kuraswa ariko kuko ntari nzi gusoma ngo menye icyapa ngo birabujijwe kuhinjira ariko kutiga biragatsindwa anje ni ukuri kutiga kutiga biragatsindwa ariko icyo mbabwira kwiga ni ingenzi babwire dore moni hariye ni buri oya yego bararaka rero nakomeje kureba cyane ni byiza kuko nge nkunda kubwira umuntu mureba nawe kureba cyane nabariya baza niwe bazabande ni byiza kwiga ni ingenzi kuko nari umwana wari waratawe nta gaciro nari mfite banyitaga umwana w'ikinyendara ariko ubu ngubu ntago nyitwa umwana w'ikinyendara ubu ndi umunyeshuri nk'abandi ndi umwana nk'abandi umwana biga mu wa kabiri primaire sha biremera nta kibazo Vestine courage rero nicyo nakubwira cyo bizagenda biza kandi niba ufite courage yo kuzaba umuganga ubundi ibintu byose bisaba kugira ngo ukore cyane wige cyane ushyizeho umwete bizagenda neza buryo ufite inzozi bigenda neza kibi nuko wakiga ntacyo uzaba cyo cyangwa se uvuga ngo nukwiga gusa biri aho ngaho komereza aho ngaho rero nicyo nakubwira cyo courage pe nabandi baraza kujya kuri comment batubwire bareba uko bagira icyo bakubwira hanyuma reka ngushimire wemeye kuduhereza ikiganiro cyangwa se ukaganira natwe ndizera ko ibi bigira abenshi bifasha cyane cyane nka babandi bari baratinye kujya kwiga ku myaka yabo myinshi cyane bavuga ko ari myinshi hanyuma reka nshimire na buri umwe wese wafashe umwanya akareba kino kiganiro urukundo mugenda mutwereka turabashimira yari ange nk'ibisanzwe big up yourself bye bye